aricaye ndamura hagase nk'iki kigoryi cyagiye kinyaho cyeretswe none se ni gute wifata uri gufata Kenisi ukamugira banza wumve ubu ngubu dufashe Kenisi nura mudomo we abafite utumwise umutinganyi twadukoresheje. Let's watch this video. Wemeranya na Kenisi ko akazi k'ubuhosta ko ari uburayi ngewe reka nkubwiza uko nago reka kubikubwira umugabo wese ugira umudomo wundi umugabo araceceka agakoresha ibikorwa nta mugabo ugira umunwa nta mugabo ugira umudomo umugabo ugira umudomo rero naho abataniye n'umutinganye naho abataniye naho abataniye no kwirwa mukomba mu kibuno nibwo ngiye noneho nkubwiza ukuri nta kuntu ngiye umuntu yashaka kunyicira izina sibyo ry'akazi ngewe kamemba kangaburira nguze wifate wipanga akazi rega wicare uvuga ati ubuhosta ngo n'uburaya bazi amafaranga bamo yabazi imiryango butunze ukaza ukavuga ati ubuhosta n'uburaya ushingira ku cyuvuga ngo ubuhosta n'uburaya abushatse kugeranya Kenisi n'abatinganye sarakantu banje reka nkubwiza ukuri Kenisi nahataniye nabo nese ni gute ubundi umuntu yifata akagira ubugambo ni gute Kenisi yifata akagira ubugambo burenze ubw'abagore akagombora bigeze hariya ku buryo yifata agafata akazi gatunze umuntu akaza kagaca amazi bigeze harango n'uburaya abahosta yari yababona mu muhanda badandaza amagara indaya nagaza aho ziri gutegera nagaza hano indaya zibazira ku buryo yifata agafata ubuhosta bugaburira imiryango bukijije abantu yarangiza noneho tureke ubuhosta cyangwa tureke ubwo bu DJ n'ibindi byose tugende tujye kugira gute tujye mu muhanda tujye gusabiriza uzabaze Kenisi tuzakora tubeho neza nawe dusabye warangiza tukajya kwenda tukabona inyana y'isi nk'iriri kuza ivuga ngo turinda ya mwana nta soni ngewe akazi kantunze umuntu wese wagasuzugura sha ntago tubyumva kimwe yego hari umunyarwanda yaravuze ngo ukubisibuye ngo nidushatse uyu mugabo reka mubwire umugabo wese ugira ubugambo ugira umudomo kurenza abagore abameze ntaho abataniye n'umutinganyi aho ngaho aba yahageze aba yatangiye baba batangiye kumukomba mu nyomwana ibyo bintu uri kwibuka kuri kubivuga kuri Kenisi none ngenda mutinya ngenda mutinya ni igikisi ntago ari umuntu nk'abandi ku buryo yifata agasuzugura akazi gatunze umuntu gatunze urubyiruko ako ngware n'abagira uburayi ubwo ngubwo afite izo yaguza abarizo zajya ajya kwita indaya ariko n'akazi gasuzugura akazi k'umuntu ngo ni uburayi indaya aho zitegera arahazi abari bajya kwita indaya ako kibyo bintu yabivuze ubundi ndwaye sha bivuga ndi muzima ukareba wari gukora icyo yaburi muzima ukibona ira video wifashe mu umubaga nkamubaga byanyabyo akavuga ati cyakoza aje karambwiye arenze n'ibigoryi akure n'ibigoryi ni gute wifata ugasuzugura akazi k'umuntu. Yes, amahoro y'Imana nshuti bakunzi ba Kwizera TV ndabasubuje aho muherereye mwese abari mu Rwanda abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda by'umwihariko mwese mukomeje kugenda mukora subscribe kuri YouTube channel Imana y'amahoro ibahe umugisha kandi Imana y'amahoro ibishimire aho muherereye mwese haba mu Rwanda cyangwa se hanze y'igihugu cy'u Rwanda mbahaye ikaze muri iki kiganiro ni Mr Kwizera nk'ibisanzwe tubana mu biganiro bigiye bitandukanye tubagezaho kuri YouTube channel yanyu tugiye kugira ibyo tuganira tugire nido dushiraho umucyo muri iki kiganiro ariko ntabwo ndi buze gutinda nk'ibisanzwe ahubwo ndagira ngo dukubite tubangura n'ubundi nk'ibisanzwe nkuko dusanzwe tubikora urasabwa kuza gutanga igitekerezo cyawe muri comment yuko ibyo twaganiriyeho cyangwa se ibyo twaganiriyeho we ubyumva ndetse n'inama watanga tugiye kuganira ngira ngo umunsi w'ejo abantu benshi bakomeje kubona amashusho y'uwitwa Jackie asirikira kuri social media arimo kuvuga amagambo nakwita ngo n'amagambo ateye isoni amagambo ateye agahinda amagambo wibaza ese niki cyamaze uyu mwana w'umukobwa ubwoba ku buryo atangaza amagambo nkariya kuri Kenisi ngira ngo kugira ngo mutaza kugira ngo ni ibintu nge ubwanjye nitoragure cyangwa se nihimbiye mu nyemerere tubanze twumvane aya majwi ya Jackie Sharon mubanze muyumve n'amagambo yateye abantu benshi batari bake
yateye abantu benshi agahinda, kuko siniyumvisha ukuntu umuntu ungana na Jackie ku myaka ye aza akandagaza umuntu nka Kenisi, akamuhindura ikigoryi, akamuhindura inyana y'isi, kamuhindura umuntu udafite ubwenge. Rimwe na rimwe nibyo umuvugizi wa RIB yavuze, mbere yuko uhereza umuntu ikiganiro, jya ubanza urebe umuntu ugiye guhereza ikiganiro ninde, ni muntu ki. Ese byo byonyine iyo uhostinze umuntu nka Jackie akavuga amagambo nk'ari, warangiza ukanayasohora ukayajugunya hanze, kuri wowe wibwira ngo ni ugutwika, ngo ni agatwiko, ni showbiz nyine, ni ibintu biraho ngaho bisanzwe. Ariko kabone naho Kenisi we ubwe atahaguruka ngo ajye kurega. Ibi ni ibintu biteye isoni, ni ibintu biteye agahinda. None Jackie nje nagiraga ngo nyuma yuko avuye mu burwayi bwari bumukomereye, uburwayi bwari bumurembeje, bumumereye nabi, nje numvaga ko afite isomo rirenze abiri yigiye muri bwa burwayi bwe. Ariko until now aracyari wa Jackie ugera kuri kamera ukagira ngo ubwenge no gutekereza byose yari afite barabimwambuye, ukagira ngo ubwenge yabwicariye. Ubwo urabona ibintu wavuze kuri Kenisi, urumva waratwitse, urumva nyine wahabije abahaters. Burya babivuze ukuri, uburere buruta ubuvuke. Biratangaje kubona umuntu nka Jackie aza yikoma Kenisi, amuvugaho amagambo atakagombye kumuvugaho. Umuntu wita ngo ni ikigoryi, wita ngo ntacyo amaze, afite abana atunze imiryango yabo, bafite abana biga kuko yabahaye icyo bakora, afite abantu bishyura abana baba amashuri kuko yabahaye uburyo bwo gukora. Kandi ntabwo numva impamvu waza kuzamura umunwa ngo Kenisi yavuze ku bahosta. Wowe nta nubwo uri mu bahosta 20 byibuze bakora n'amafaranga arenga 100,000. Ntabwo uri muri abo bahosta, uracyari inzererezi iraho ngaho, uracyari inzererezi iraho ngaho. Ariko biragayitse kubona umwana nk'uyu nguyu aza akandagaza umuntu nka Kenisi. Ubundi ni ryari mwiyambuye umwambaro wo kubaha abakwiye kubaho? Ni ryari mwiyambuye umwambaro mwataye indangagaciro zabwira ngo runaka no kubaha mu mwubaye? Uraje wicaye kuri kamera n'ibinwa bibi, ni ukusuko nguko gukeni. Okay, mubanze mwumve aya magambo, kuko nge nabyumvise numva ndababaye, numva ngize n'agahinda mu mutima, numva amarira aratemba, ndababara cyane. Niba dufite urubyiruko rumeze uku nguku, hari abandi barira cyangwa se batakambira leta ngo igire icyo ikora kuri social media haboneke monetization. Ariko izo mbuga nkoranyambaga bari gusabira monetization zikaba ziriho urubyiruko rudakwiye no rutazi kumenya ngo uyu ni mukuru nuwo kubaho. Niba nangiye no kumusubiza kubyo yavuze cyangwa se ngiye kotinga amagambo yavuze, ndamusubiza muri ubu buryo, ubundi izo mbuga nkoranyambaga zizagirwa monetize nandi. Ninde uzemera ko zihabwa monetization? Mugiye tugifite abantu batera kamera bagatumira umuntu nka Jackie hejuru y'ibihumbi 10 bari bumuhe cyangwa ibihumbi 15 cyangwa 20, agahurutura amagambo arimo umwanda nkariya,
niki se uri kwigisha? Ni uruhe rugero rwiza uri guhereza abari hasi yawe, abato hasi yawe? Ni uruhe rugero rwiza uri gutanga? Mbanze mwumve aya magambo kugira ngo hatagira uvuga ngo nibasiriye. Mwumve niba koko nawe uri umuvyeyi, umbwire niba washigikira kumva umwana wawe. Ese kuba muyango ataraje ngo atere commentaire nkizo avuga amagambo nkayo wavuze ngo atuke Kenisi, ndetse we agahita nafata umwanzuro wo kureka ako kazi wo kuvuga ngo nakazi kagutunze, kuko ntabwo akeneye gukora akazi abantu babona nka ari uburayi. Kandi koko hari benshi bagakora ari indaya. Ese ubundi wamugani uko Kenisi abivuze, muri guhosting iki? Ni kima muri guhostinga? Sabana b'abakobwa mwaje gucuruza. Ariko muyango kuko azi agaciro k'izina rye, yahisemo kubirika ajya gutangira gukora UMC. Kuko UMC ntawe uzabangari mu burayi. Mubanze mwumva ayo magambo. Aricaye ndamura hagaze nk'iki kigoryi cyagiye kinyaho cyeretswe. None se ni gute wifata? Uri gufata Kenisi ukamugira wumve. Ubuse ubu ngubu dufashe Kenisi nura mudomo we abafite utumwise umutinganye twaba dukoresheje. Let's watch this video. Wemeranya na Kenisi ko akazi k'ubuhosta koko ari uburayi? Jewe reka nkubwiza uko ntago nareka kubikubwira. Umugabo wese ugira umudomo, wundi umugabo araceceka agakoresha ibikorwa. Nta mugabo ugira umunwa, nta mugabo ugira umudomo. Umugabo ugira umudomo rero naho abataniye n'umutinganye, naho abataniye naho abataniye no kwirwa mukomba mu kibuno. Nibwo ngiye noneho nkubwiza ukuri, nta kuntu ngiye umuntu yashaka kunyicira izina, sibyo? Ry'akazi ngiyewe kamemba kangaburira, nguze wifate wipanga akazi rega wicare. Uvuga ati ubu hosta ngo n'uburaya. Bazi amafaranga bamo, yabazi imiryango butunze. Ukaza ukavuga ati ubu hosta n'uburayi. Ushingira kuki uvuga ngo hosta n'uburayi? Abushatse kugeranya Kenisi n'abatinganye sarakantu banje. Reka nkubwiza ukuri, Kenisi nahataniye nabo. Nese ni gute ubundi umuntu yifata akagira ubugambo? Ni gute Kenisi yifata akagira ubugambo burenze ubw'abagore, akagombora bigeze hariya ku buryo yifata agafata akazi gatunze umuntu, akaza kagaca amazi bigeze harango n'uburayi. Aba hosta yari yababona mu muhanda badandaza amagara. Indaya nagaza aho ziri gutegera. Nagaza hano indazi bazira ku buryo yifata agafato ubuhosta bugaburira imiryango bukijije abantu. Yarangiza noneho tureke ubuhosta cyangwa tureke ubwo bu DJ n'ibindi byose, tugende tujye kugira gute, tujye mu muhanda tujye gusabiriza. Uzabaze Kenisi tuzakora tubeho neza nawe dusabye. Barangiza tukajya kubona tukabona inyana y'isi nk'iri kuza ivuga ngo turinda ya mwana. Nta soni. Ngiye akazi kantunze umuntu wese wagasuzugura. Sha ntago tubyumva kimwe. Yego, hari umunyarwanda yaravuze ngo ukubisibuye ngo mnidushatse kuyago. Uyu mugabo ureka mubwire, umugabo wese ugira ubugambo ugira umudomo kurenza abagore abameze ntaho abataniye n'umutinganye. Aho ngaho aba yahageze, aba yatangiye baba batangiye kumukomba mu nyo mwana. Ibyo bintu uri kwibuka kuri kubivuga kuri Kenisi. None se ngenda mutinya. Ngenda mutinya. Nigikise nagara umuntu nk'abandi ku buryo yifata agasuzugura akazi gatunze umuntu gatunze urubyiruko. Akongwara n'abagira uburaje. Ubwo ngubwo afite izo yaguza abarizo zajya kwita indaya, ariko nakaze gasuzugura akazi k'umuntu ngo n'uburaye. Indaya aho zitegera arahazi, abari bajya kwita indaya. Ako kibyo bintu yabivuze ubundi ndwaye sha bivuga ndi muzima kareba. Wari gukora iki ya buri muzima? Ukibona ira video wifashe gute? Umubaga nkamubaga byanyabyo akavuga ati cyakoza aje karambwiye. Arenze n'ibigoryi, akure n'ibigoryi. Ni gute wifata ugasuzugura akazi k'umuntu? Ese reka nibarize Jackie, ubundi wararizwe warorowe? Kuko hari ibintu umuntu akora ukabona ko mu bintu yakoze nta burere burimo. Umugabo watutse ni umugabo ushobora kuba ufite abana bari mu kigero cyawe cyangwa bakuruta. Umugabo watutse atunze ingo
z'abantu barenga 20 banarenga abo ngabo mvuze, abo ni bake n'urugero ntanze, babayeho uko ariho, batunzwe n'ibitekerezo bye yatekereje. Umugabo watutse ni umugabo uhagarara akavuganira rubanda babayeho nabi. Ndagira mwibutse uwo watutse, umugabo watutse wise ngo ni ikigoryi, wavuze ngo nta bwenge afite, wavuze ngo urangije uravuga ngo ngibinga amagambo avuga ngamugaragaza ngo nk'umutinganyi. What? Umugabo watutse ari mu bantu binjiriza igihugu cyacu cy'u Rwanda, ari mu bantu bafite ibikorwa bakoze ndetse bagikora nari mvuze ngo abantu 20, ntabwo nkize ikipe ya Gasore, ntabwo mvuze umubare w'abantu itunze. Urangije uraje wicaye kuri kamera, usibye nawe n'umunyamakuru waguhostinze nawe afite ikibazo, kuko akenshi na kenshi nge namaze kumenya imikorere y'aba bajene. Si ibintu Jackie aba yavuze ko bimuguyeho, ni ibintu babaganya akavuga ati ngwino umbangire Kenisi, ni veni zawe ndazigu, ni kenzi yawe ndayagu, mbone views. Ariko views zitari buvemo n'ibihumbi 30 mvuze menshi cyangwa ibihumbi 10, zitumye mwambura umuntu agaciro ke, zitumye mufata umugabo wubashywe n'abarenze 1, 2, 3, umuhinduye ubusa. Ariko reka mbabwire aka kantu, kandi ibintu ngiye kuvuga nabivuga nkebura n'abantu benshi. Niba ubayeho muri isi udafite icyo utinya n'ubutinya, niba ubayeho muri isi udafite icyo utinya n'ubutinya, kubaho kwawe ni kugufi cyane. Uyu Jackie, kugira mbereke ko uyu mukobwa iyo yicaye kuri kamera ko hari ibintu ahita atakaza muri we, agarutse mu minsi yashize ubwo yakiraga uburwayi yari amaze igihe kirekire arwaye, yatatse umugabo witwa Kiramani, amuhindura umugoma, amuvugaho amagambo menshi cyane mabi. Ariko kugira ngo urebe ko rimwe na rimwe avuga ibintu ahubutse, ndetse bya bintu yavuze ahubutse akafata umwanya none wo kubyicuza, hadakeye kabiri yisanga ari gukina muri filime ya Kiramani, iza ari gusohora izi episode z'abamotari. Uwo ni Kiramani yabwiye nabi, yatutse akamwandagaza, akamwambika ubusa. Reka mbahereze urundi rugero. Uyu Jackie ni Jackie wigeze gutumiza itangazamakuru, ari nabyo umuvugizi wa RIB yavuzaga avuga ngo niba abasazi batumiwe n'undi musazi, nyine niba abantu bazima, umusazi ababwira icyo bakora, uzafunga wa musazi cyangwa uzafunga abantu bazima. Niba abantu bazima atumiza itangazamakuru, nako ntago ari itangazamakuru n'aba YouTubers barahurura, ngafata impeta ayijugunya muri toilette, atukuwa mwambitse impeta mwitimbwa mwitiki, avuga buryo kata adashoboye gutera akabarira, muvuga ibintu bigiye bitandukanye. Ariko uwo yatutse kikwereka ko hari igihe tubaho mu buzima tutiga. Jackie usibye kuba yarisanze ku mihanda, ariko nge ndamutse mvuze ko ari tete vide, ntabwo naba mbeye empty mind, ingunguru iri mu busa.
Jackie uri empty mind, kuko niba umuntu watutse ukamwitima ukamwitiki ukamwambika ubusa ukagera no ku bugabo bwe bwose ukabusoba ukabusesengura ukabushirana hasi, ari we wakurwaje abandi bose baraguteye umugongo, ntabwo wakagombye kongera kuza kwicara kuri kamera ngo ugire umuntu wari wese wubahuka. Ntiwakagombye kuza kuri kamera ngo ugire umuntu uwo ari we wese wubahuka. Ariko ikizakwereka ko n'abantu babubanye nabo batabakunda abari babantu bo kubacenga, uzakora ibintu nka biriya ntagire icyo gutwara, ntagire n'icyo kuvugaho, akureke, kuko abona ko ubwenge bwawe nyine ufite ubwo ufite nubukubwira ngo jya kwituma, ukajya kwituma warangiza ukavayo, rimwe na rimwe ukavayo utanihanaguye. Uyu Jackie ni Jackie waje kuri live ya hostizwe na Dumba, atuka nyina, niba ari nyina wabo sinzi, niba ari shangazi we sinzi, aramutuka muvuga buryo ki ari we wamuroze, ari butumye aremba, ari we wamugiriye nabi. Nyuma na none agaruka aje gusaba iki? Aje gusaba imbabazi, avuga ko uwo yabesheye atari we, amusaba imbabazi. Ariko na niyisa uracyakora amakosa ugira ute uyasubiramo. Ese byibise rigarimwe mwagiye mwicara mukaganira n'imitima yanyu n'umutima nawe woga ukibaza ukanigira inama. Ese nta nubwo mwikunda? Nje nagiraga ngo Jackie after yuko Imana imukijije, nyuma yuko Imana imukijije, atazongera gukora ibintu by'ubugoryi n'ibyo yahozemo kuva na mbere. Ariko na nisa nta kintu kibereyemo, nta kintu kibereyemo. Ibaze gufata Kenisi. Ese wibwira ngo nawe Kenisi atakurega? Ntashobora kuboneka abandi bantu yagiriye neza bakurega, usibye ko Kenisi atabona n'uwo mwanya. Ese ubundi dodo nyine imico wagaragaje uwavuga ko ubu host ari akazi k'abantu badashobotse, indaya ndetse n'ibyigenge yabagiye kure y'ukuri. Uko witwaye kuri kamera ngo uri kuvuganira ngo abahosta ngo akazi ngo kabatunze, aho mutari indaya cyangwa se aho mutari ibyigenge nihe? Ese undi hari umuhosta muzima utekereza wagushigikira mu mafuti nk'ayo ngayo wavuze, mu mwanda nk'uwo wavuye mu kanwa kawe? Hari umuhosta muzima utekereza? Buriya Muyango yahaguruka akagushigikira agakomera amashyi, DJ Brian yagukomera amashyi akagushigikira, agashigikira umwanda wavuye muri ako kayozo kawe mu nakano? Yagushigikira? Ese niba uzahanga kuri kamera ukavuga ngo famille yawe ngo yarakwanze, ngo bagufashe nabi, ngo baraguhohoteye, ngo baraguhemukiye, ese buriya famille yawe niyo yari mbi cyangwa niyo wari udashobotse? Niwo utari ushobotse, kuko imyitwarire yawe n'imico yawe bigaragaza ko udashobotse. Kuko ubaye uri umwana wanyuze mu buzima, uvuga mu mateka, uzi ugasobanurira abantu, rimwe na rimwe arigenge bifata nka plaque ibintu bamuri kubeshya abantu. Ubaye uri umuntu wanyuze muri ariya mateka no mwabura buzima, wakagombye kuba uri umukobwa cyangwa se uri mu bantu batanga isomo ry'ubuzima, bari kwigisha bagenzi babo, bari gufasha igihugu kuba cyayobora urubyiruko neza. Ariko ikigaragara cyo nibyo uvuga ngo wanyuzemo, nge na n'isasi ndabifata nk'ukuri, kuko nta mpamvu ifatika utanga
yatuma umuntu yumva ko ibyo wavuze ari ukuri. Ntayo kabisa, ntayo. Mene reka nye nkubwire, ari nabyo nyakunda kubwira abantu mwese nkabibabwira, ndavuga ngo uwakoze ibyiza uwigeze yakora neza tuba tugomba kumwubaha, tukamwubahira uko ari. Ariko ntabwo mbona Kenisi ku rwego Jackie yamushizeho. No. Ibi mvuga byakumva abitwa ngo nabakozi nibo babyumva neza, nibo bakumva uburemere ndimo mvuga. Ibi mvuga byakumva rigane wakoranye nawe wahawe akazi na Kenisi ku nshuro ya mbere. Byibuze niyo gutera komantere ukabivuga mu buryo bwiyubashye, ariko kuza wandagaza umuntu w'umubyeyi nka uriya birakungura iki? Wowe uri umukobwa kandi uri Rwanda, uzabona. Ese utekereza ko Kenisi ari mu bantu isi yakuyobeye, isi yagucanze, watakambira akagutabara? Utekereza ko Kenisi ari muri ba bantu ushobora gusanga uri kujya gusaba akazi cyangwa se uri kujya guhabwa akazi ukabuza abagenzi bawe amahirwe? Hari akazi mwari mugiye guhabwa ariko Kenisi yakubona akavuga ati no, uyu ntabwo nkeneye ko ahabwa akazi. Reka mbwira abantu mumurikiranye muri iyi si umuntu ashobora kutakwitura ibyo wamukoreye, ariko isi ibibi wakoze iyo igiye kubikwishyura iragukubira. Ibibi wakoze iyo isi igiye kubikwishyura, kuko isi ni umwarimu mwiza, iyo igiye kukwishyura ibyo wakoze irabigukubira. Kandi ikindi, gufata umwanya wawe ugatuka Kenisi ni igisobanuro cy'uko uri kumufasha ku byakamubereye imitwaro, wowe ubwawe ukayikorera. Wowe wibwira ngo uri kumutuka, uri kumwandagaza, uri kumubaga nyine nk'uko wabivuze, ariko uwo uri wita muri kubaga uri kumuhereza nanone indi mpamvu yo gutuma Imana imuhereza umugisha. So Imana y'amahoro ibahe umugisha, kandi Imana y'amahoro ibishimire. Ndabashimiye mwese twari kumwe muri iki kiganiro, ni iby'igiciro cyinshi cyane. Mfite itangazo nshaka kubagezaho yihutirwa. Hari content twigeze twagerageza ngaha kuri Kwizera TV, ariko nyuma tuza kuyihagarika. Atari uko twari tubonye ko itazakunda, ahubwo twabonaga hari zimwe mu mbogamizi zihari zatuma tutayikomeza. Ariko kugeza uyu munsi content dusa naho tugiye kuyisubukura. Ndavuga Gospel Challenge. Gospel Challenge tugiye kongera kuyisubukura, ariko ntabwo izajya inyura kuri Kwizera TV, izajya inyuzwa kuri Salomon Empire, ariko nayo dushobora guhindurira izina, tuzabibamenyesha. Ni content ngiye kujya mfatanyamo na madamu wanjye ndetse n'abandi batumirwa tuzajya tuzana bagiye batandukanye. Izajya ibonekamo abaririmbyi, abavuga butumwa n'abakristo basanzwe, ko tuba turaganira ku bintu bijyanye n'ijambo ry'Imana, bijyanye n'umurimo w'Imana. Ni ibibazo nyine tubaza muri iyo content. So rero ukomeze mudushigikire, kuko hari ibyo tuba turi kunoza dushira ku murongo kugira ngo turebe ko byagenda neza, wenda tubahereza ibintu bifite ireme. Kwizera TV izabi y'amakuru asanzwe, showbiz n'ibindi bigiye bitandukanye, ariko
Salomon Empire ni gospel challenge, ndetse rimwe na rimwe hagacaho ni na content indi ya kabiri izajya yunganira gospel challenge, gusobanura imirongo igize Bibiliya, gusobanura imirongo igize Bibiliya, cyangwa se mukatubaza ibibazo by'ahantu runaka mukeneye kumenya, mwifuza kavuga ati se ko twumva ngo Eliya yaryamye munsi y'igiti cy'umurotemu, icyo giti cyari gisobanuye iki, umurotemu ni iki, nyine tukaza tukagusobanurira, tugasubiza icyo kibazo wabajije. So bitari kera cyane, bishobora gutangira muri iki cyumweru cyangwa se kira tuzatangira ku wa mbere, ariko gahunda ihari niyo ngiyo. Ndabashimiye rero mwese twabanye mu rugendo rwo kubaka izi channel zombi, na n'iyi saha tugikomeje kubana. Imana y'amahoro ibahe umugisha, batwereka ko mukunda ibyo dukora. Imana ibishimire, ndabakunda cyane kandi mbahoza ku mutima. Shalom shalom.